iyi proje ni proje turebeye uyu munsi ni proje yagaze neza hanyuma muri rusange kuva itangiye ubona akamaro yagiriye abana bakobwa mu Rwanda muri rusange yabagiriye akamaro kenshi tuba twafasha abana bagiye bahura n'ibibazo bitandukanye baciriye amashuri hagati cyangwa abana b'imfubyi cyangwa abana babyaye bakiri bato baba baravuye mu ishuri atacyo bimariye bicaye mu rugo ubutubajanye muri uyu mushinga bashoboye kwiga bafite skills nsha bashobora gukoresha kuri market mwabonye nk'abariya bahariya hasi bakoraga ama juice bariya muri food processing bazi gukora ama juice y'ubwoko bwose bashobora kuyacuruza bakabona amafaranga abo twabonye kare bariya bakora ubukorikori bagahaya links harabatubwiye ko bamaze guhembwa 200,250 mbese bamaze kumenya gukorera amafaranga kandi ubundi bari bazi ko nimba baracikirije amashuri hagati ata kintu kinini bazimarira dufite eligibility criteria tuba dufite abakobwa dushaka bafite ibibazo mbese bakeneye kuza muri aya mahugurwa imwe muri zo nuko bagomba kuba bafite imyaka kuva ku myaka 16 kugeza kuri 24 bari abana bagomba kuba bavuye mu miryango ifite ibibazo bagombe kuba bari abana b'imfubyi bagombe kuba bari abana babyaye bakiri bato bagombe kuba ari abana mbese aribo bayoboye imiryango yabo dufite criteria tureba tugafatanya n'amasekiteri aho baturuka bakadufasha kumenya ko abo bana tugiye gushyira muri uyu mushinga mbese bakwije ibyangombwa nk'uko tubishaka tujya rero muri izo sekiteri bakaduha urutonde rw'abakobwa baje kwiyandikisha hama tugakora icyo bita screening committee irimo abantu bo muri sekiteri bagomba kuba baza abo bana bazi iwaba aho baturuka kuko one of the criteria ni ukugira ngo abo bakobwa babe baramaze umwaka baracikije amashuri ntabwo dushaka ko abakobwa bava mu ishuri ngo baze mu mushinga ubu rero tusigaye dushyiramo n'abakuru b'ibigo bya secondaire kugira ngo ntihagire abana bava muri secondaire ngo baze kwiyandikisha muri uyu mushinga twamara rero gufata abakobwa bakwije izo criteria then tukabashyira ku rutonde ariko buri center iba ifite capacity yayo.